Njye ntabwo nizera ko ibi bintu bibaho. Gute umuntu umuhereza ikintu? Ako mana, Deni nta nubwo, Deni nta n'ubwenge agira. Deni ndamukura he koko? A smirk, who could it be? Chasing shadows, running wild, like a grown up, like a child. Comedy spinning, it's all a game. Blueberry calling, whisper my name, jewelry child. Oh, the thrill, dance with chaos, bend the will. Step by step, I hear the beat. Jewelry child, it's bittersweet. Nta Deni umboneye? Deni? Eh, Deni. Wa wundi w'igikara? Eh. Ndamubonye. Umubonye he? Ari kumwe n'abahungu baturanye. Mana yanjye! Ariko mbonye yatsapye. Ntabwo uyu munsi ayirarana. Inyise mwana. Oya, genda wowe. Ese wajya ubwira Oya, umuntu? ziba aho ngaho, nagiye. Aya mwana, ese ntaje no muhungu, reba ibyangwa. Ibi byangwa biba byaramenze, man. Ask your grandfather. Za kabarore iyo birahenda, ariko ntabwo mwe mwabibasha. Basi. Basi. Akira sha. Diripu. Ah, birahenda. Birahenda. Will you keep quiet? Ntabwo Deni ari bunyire uyu munsi, akagenda akayigumana. Sha, Deni nta soni agira. Aha, sigawe hariya. Sha, Deni uyu munsi icyo nzi cyo. God have mercy upon us. Deni, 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 noneho ndakubonye. Bimeze bite se? Wibagiwe ko ufite imyenda yanjye, mwana? Iyi myenda ni iyanjye, iyi myenda ni iyanjye. Wowe kandi imyenda kugira ngo giye kuvumba Ariko nkubwire. Umunsi umwe. Sinakwemerera akantu se, man. Akantu kawe nawe genda ugahe kakawawe. Game over. Zana. Uwanja wake kaingia. Umugome niwe utwara imyenda y'abantu ukayigumana. Wihangana si ubu basi. Nawe ihangane, ukomeze werekane. Umva se man, inkweto zanjye. Ahubwo uranyibukije inkweto zawe. Ngaho muhereze inkweto zanjye, muhereze zawe. Enda. Umva se. Agarara, afata ibyangwe Inkweto byawe. zanjye Kabarore. Wowe uramaze. Amara ibyangwe byawe muri Kabarore do. Kuramo. Wewe ukomeza wenjoy ngakawe. Ari binyine. Eh.